Amen. Ah, ah, si c'était que je sais de moi. Ah, il commande. Ah, tout ce qu'il faut. Tout à l'heure, c'est fini, mené. Ah, c'est bon, va y en aigre. Moi, j'ai des stiques. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a Bari muzangwa n'amaso yanje ata sisini miniyo ese ki mandi fuse muraja ese ki mandi fuse no shazikete bavai bari rimsi ninde wahaye konji bapasitori ninde wahaye konji bavuga butumwa ninde wahaye konji bahanuzi ninde wahaye konji imana iri kumbwira ngo mbese ngo kigiye gisarura kigeze ngabakozi bose bazahembwa wowe uzahembwa iki urabazwa icyo kibazo mukobwa wabyumwe wari umunyamasengesho ukabireka muririmbyi wari umunyamasengesho waririmbaguka ukagera imana ugasenga ukabireka mukristo wabaga mu mwanya wo gusenga ukabireka urimo urabazwa ngo mbese ninde waguhaye konje Imana irambwira ngo nimbwire abapasiteri ngo mbese intama yabaragije ziri hehe Ese iyo hagize yivunika urayicumbagiza iyo hagize yitanabuka uyikomeza mu rugendo ese ntama imana yakoragije ziri he imana ntikiri kukubaza ah tope vayinigra inasisi n'imini yamango uratakuje posike ntakubaza ngo jo dasike nevaya intama nakoragije ziri he ranto de serevo yakotaje posike Habwira abahanuzi ngo nahaye konje atafasike ya. Habwira ngo nimungarukire dose bavaye ni kra tanso de vai. Kuko ndi mane re kumwe na amwe. Habwira ngo de si de vai. Aho mujye na mama reba. Ibyo mukora mama reba. Tutasi sini mini ya mama. Ibyo mujye na mama ni kure ato si de ota. Nije samba de si de vai, nije samba konje. Yo kureka kumorera. Ngiye kubona mu kanya gatoya ngiye kumva ndambura amaso ngiye kubona mbona muri cya gicu cy'umweru ngiye kubona mbona hazamukiyemo inzego n'abamarayika mbona bamanukiye hahandi hari hatari umwijima ngiye kubona mbona abantu mo barurira inzego bamwe bazamuka bamarayika babakirana urwo rwego n'urwego nabonaga rw'umweru rwiza ariko nabonaga ari urwego rw'icyuma ngiye kubona mbona abantu bazamuka numva ngo imana hari abantu ratayisigarije ije gutwara haleluya ije kugenda ikabaha ibihembo bikwiriye uwiteka rero atugirire neza ibi bihugu bya afurika uri kumwira ko muri kenya ukuye intambara izina ryawe rihabwa icyubahiro rasisi n'imini yaratakweje bosiriya atasisi n'imini y'amahungu tukereva yasitayo noje desiya havuga ngo ndi imana ikijije abarwaye havuga ngo debosine vaya havuga ngo dore ndatabaye kuko ndi imana atoteze bavaya tuteje desekeya manukiwe no gukiza abarwaye bose ndi imana itabaye tubasuhuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira none mumaze kugenda mutumenyera mu biganiro bigiye bitandukanye kandi dukora uko dushoboye kose kugira ngo tubazanire amakuru akenewe dukora ibiganiro bishobora kugira icyo byabungura nanone turacyari muri ka karere ka Kayonza aho turi kumwe n'umumama ufite ubutumwa butandukanye Imana agiye muhereza kugira ngo Imana ibugeze ku bantu bayo murabizi neza ko na Bibiliya igenda itubwira buryo ki no kuva kera Imana ajya gituma ku bantu bayo kugira ngo ibahereze imiburo runaka babashe guhinduka kuko Imana yifuza ko nta muntu n'umwe akagombye kurimbuka azize kutumva nitwa Ismail Kayishema kuri kamera dufite Theogene mu rugendo dufasha kugira ngo aya mashusho agende abageraho twagira ngo noneho tugusabe wongere ubibwire hanyuma unakomeze gutanga ubutumwa murakoze cyane Imana ibahe umugisha
nkuko nabibwiye nitwa Mugwaneza Nadia Esther jyewe ndi umumama w'abana bane umugabo wanjye ni Kristo ndashimira Imana ko ndi umukristo nsengera mu itorero rya Angilikani mu karere ka Kayonza Nyamirama kuri paruwasi ndashimira rero Imana ko yadushoboje kongera guhura Imana yakoze cyane reka dusenge Imana tubone kongera gutanga ubwo buhamya cyangwa se icyo kiganiro Imana yagiye itubwira kubwira abantu b'Imana icyo bagomba gukora n'inzira bagomba kugenderamo nshimira n'abantu bakoze ayo masengesho y'iminsi ibiri Imana ibagirire neza reka rero dusenge Imana Mana nziza Mana y'imbaraga nyinshi Imana rubasha twongeye kugushima nyiringabo Imana uri umukozi w'umuhanga tugushimiye ko warinze bene data kuva mu mujyi wa Kigali ukabarwanirira ukabana nabo Mana wakoze mu rugendo bakoze ndagushimye ko wabagiriye neza bakaba bashyitse aha hantu amahoro izina ryawe nirihabwe icyubahiro wigeze uvugana natwe uratubwira ngo abakwiringiye bameze nka wa musozi mwiza wa Siyoni utabasha kunyeganyega Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro kuko wabarinze haleluya izina ryawe nirishyirwe hejuru icyo tubangamiye muri aka kanya ni satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo ubwo butware bw'umwijima turabufungira niri kuzimu turatesha agaciro turirukana duhagaze mu butware n'ubushobozi mpabwa nawe urakoze Kristo kudushyigikiye kandi muri iki kiganiro kigiye gukorwa ugiye kwiyoborera nk'Imana izina rya nirabwe icyubahiro munsi no mu ijuru amen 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 Sisite ko je sidebo. Yigo man. To se kerevo. Tuta ya sisi ni mene ya. Sebo fai ni gra. Noja da sike. Gira vanu vare tsumure ma wanti. Hab gira vanu vare sisi ni mene. Vare muzangwa na maso ya hanje. To sisi ni mene ya. Ese ki man di fuse moraja. Ese ki man di fuse noja zike te. Vai. Mukiri mu ndaserevo ya muri no hirya no hino biragenda bite bakoze cyane rero ubutumwa mfite ni ubutumwa natumwe ku bantu baretse umurimo w'Imana natumwe ku baririmbyi ntumwa ku bavugabutumwa ntumwa ku bapasitari numwa kuba Kristo rero Imana ishimwe ko nongeye kugaruka hari ikimana yavuganye nanjye kugira ngo nkimenyeshe buri muntu wese ukurikiye Vision TV kugira ngo abashe gusobanukirwa ariko ubu butumwa butangwa ntago ari ubwawe gusa n'undi wese wakora share ukamwoherereza iki kiganiro Imana yacu igabwa icyubahiro kuko nawe waba udufashe gutambutsa ubu butumwa ni ukuri wabugiriraho umugisha Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro rero nagiye kumva numva ubutumwa bumaze iminsi ni ku itariki 12 z'ukwa mbere nagiye kubona mbona ngo abantu ngo baretse umurimo wanjye muri uyu mwaka 2021 nibwo nabonye ubu butumwa nagiye kumva numva ngo genda umbwirire abantu baretse umurimo wanjye ngo mbese ninde wabahaye konji baririmbyi ninde wabahaye konji bapasitori ninde wabahaye konji bavuga butumwa ninde wabahaye konji bahanuzi ninde wabahaye konji Imana iri kumbwira ngo mbese ngo ko igihe gisarura kigeze ngo abakozi bose bazahembwa wowe uzahembwa iki urabazwa icyo kibazo mukobwa wari umunyamasengesho ukabireka muririmbyi wari umunyamasengesho waririmbaguka ukegera Imana ugasenga ukabireka mukristo wabaga mu mwanya wo gusenga ukabireka urimo urabazwa ngo mbese ninde waguhaye konji
Imana irambwira ngo nimbwire abapasiteri ngo mbese intama yabaragije ziri hehe ese iyo hagize yivunika urayicumbagiza iyo hagize yitanabuka uyikomeza mu rugendo ese ntama imana yakuragije ziri he imana ntikiri kukubaza ah tope vayinigra inasisi nimini amango ratakuje posike hakubaza ngo jode sike nevaya intama nakurageje ziri he ranto de serevaya kotaje posike abwira abahanuzi ngo nahaye konja atafasike ya abagira ngo nimungarukire dose bavayinigra tanso devaya kuko ndi imana iri kumwe namwe avuga ngo dosi devavaya aho mugenda mpambarere ibyo mukora mamareba tutasisini mini yama ibyo mugenda mama ndikure atosite ota nigeze mba desida vaya nigeze mba konje yo kureka kunkorera atasisire vaya tutasisini mini tutashe sike tutekene vaya sike nigeze mba konje avuga ngo ndasi notayize vaya je guhemba buri muntu bihembo bihwanye n'ibyo yakoze nakomeje kumva numva Imana iri kumbwira ngo nimbwire buri muntu wese ngo arambure amaso arebe mu mwanya yicaragamo ese hari uwo aba arabwiye ngo kubera ko binaniye njyewe nari umuhanuzi ndumva binaniye ndumva ngiye mu isi atira umwanya wanjye ubu wicayemo izina ryanjye ariryo rizajya rikoreramo nanjye ari njyewe Imana irambwira ngo ntabwo yigeze itanga konji irongera irambwira ngo kandi atasikeya irambwira ngo nimuve mu byo mwibwira muririmbyi garuka ku mwanya wawe nkuvaga butumwa garuka uvugira imana iri kumbwira ngo ntabwo yigeze guhakonje imana irambwira ngo nimbabwira yuko atasiserevaya ngimirimo ya mbere izaheshwa agaciro n'iya nyuma tosikerevaya ranto desekenemeneya wivuga ngo baramvuga baranyanze notasi n'imini ya mango usome ijambo tobasi serva ngo riri muri Yohana mu butumwa bw'isi igice cya 15 ngo uhere ku murongo wa 18 noshe si devoya utayane je dese ngo uko n'ubutumwa bwawe atasi n'imini ya tutasi senevaya ngo mbese ngo utayine vaya uburyo banga Yesu bakangana ese ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mukobwa we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mumama we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mugabo we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa mupasiteri we ni wowe wa mbere waba wanzwe wa muvuga butumwa we Imana irimo irambwira ngo ntabwo ari wowe wa mbere waba wanzwe kora umurimo na Yesu baramurwanyije hayirambwira ngo hoya wivuga ngo abantu barakuvuze wivuga ngo abantu barakurwanyije urabireka irambwira ngo nta konzi hari ukora umurimo nk'uko Imana yawugutegetse nuko irimo irabimbwira Imana y'amahoro itugirire neza hanyuma ugende usubira ngo mu mwanya wawe wicare mu ntebe yawe wongere ukore umurimo nk'uko uhamagariwe Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro Imana iri kumbwira ngo wayihamirije muri rubanda nyamwinshi wongere uyibambira mu mwana wayo muri rubanda nyamwinshi irambwira ngo garukira kugarukira ngi tuserevaya ngo ugarukira kugarukira kuko ari Imana y'amahoro hanyuma irambwira ngo namwe muhagaze mu murimo mukaba muri kubona abantu babarwanya ibintu bingo bibakomere iri kumbwira ngo niyo yavuganye namwe ntabwo isivugurusa irambwira ngo ufate bibiliya ya wa mugabe wa musore we wa mwana we wa mama we wa mukecuru wa musaza we ngo usome ijambo riri mu butumwa bwiza ugende usome mu migani mu bice 8 Imana y'amahoro ikugirire neza iryo jambo ni iryawe Imana ikomeze igufashe kandi gukomeze numva Imana imbwira ngo nta konji yigeze itanga mu murimo wayo nidukomere kuko
imana iri kumwe natwe ntabwo nzi igihano ufite mu murimo sinzi urufugo sinzi ibikurwanya ariko ndakubwira ngo umenye ko umugaragu ataruta sebuja imana y'amahoro itugirire neza iryo jambo riri kumbwira rero mu Yohana mu butumwa bwiza 15:18 ngo uburyo ngabisibanga Yesu ngo ndetse ngo bakanga nabo ngo umenye yuko umugaragu ataruta sebuja ngo kandi ngo mumenye neza yuko iyo abisi bankunze namwe baba bakunze ngo kuko nabatoranyije mubisi mutakira abisi nkabo nicyo gituma nabisi babanga buriye ati iyo ubugisambana nkaba baba bagukunze iyo ubucimwa inzoga nkaba baba bagukunze iyo ubucima nkaba baba bagukunze ariko igituma bakwanga nuko yagutoranyije Rehari Imana ikugirire neza igufashe ushikame ambara imbaraga bushyashya hari ijambo ririmo rirambwira ngo muri Yesaya igice cya 41 ngo ni ukuri ngo intege nke z'abantu no gukomera kw'Imana kubera ko sobuja wo mu ijuru ari umugabo ukomeye shikamisha umutima ku Mana kuko irakomeye uyikomezeho hanyuma nkimara kumva ubwo butumwa nagiye kubona mbona ijambo ryanditse muri Yesaya igice ni icya mbere reka tuharebane twumve icyo Imana ivugana natwe igice cya mbere muri Yesaya uhereye ku murongo wa 16 haravuga ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe nimwiyuhagire mwibonese mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu Vive imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza mushake imanza zitabera muburanire abarengana mucire impfubyi urubanza muburanire abapfakazi 18 haravuga ngo nimuze tujye inama ni kuwiteka avuga avuga naho ibyaha byanyu byatukura tuku nk'umuhemba birahinduka umweru bisa nka sharage bisa n'ubwoya bw'intama bwera Imana yacu nishimwe amina 19 akavuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko ngo uwanga akagoma inkota y'Uwiteka izamurya kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze Imana yacu nishimwe amina amina haleluya nukuri wa mama we cyangwa wa mugabo we wa musore we wa musaza we wa mwana we uhindukira Uwiteka iri jambo ryaje kuri Yesaya mwene Amosi ramubwi nukuri aryandika uyu mwuka w'Imana wamuhumekeyemo ari kumva ari umwuka wera hari igihe umuntu ajya yifata akambwira ngo yarosera bijya bisetsa cyane ntago ari ukurota hari ukwerekwa hari no kuba warata ukaroti ibintu ejo ukongera ukabona ibyo bintu hoya weretswe hari ibyo Imana ibiri kukwereka Imana ishimwe cyane rero iravuze ngo rata naho ibyaha byanjye byawe byatukura tukutuku irabihindura bise na sherege bise n'ubwoya bw'intama bwera haleluya amina haleluya Imana ishimwe cyane kuko ari Imana rata y'urukundo kandi ukaba ubashije kumva yuko naho byatukura tukutuku iri bubihindura umweru bigasa n'ubwoya bw'intama bwera Imana y'amahoro bashyigikire kandi ikomeze kubibafashamo Imana ishimwe hanyuma ikindi kintu nagiye kubona mbona nagiye kumva numva Imana irambwira ngo reka umva reba hejuru nkubwire nagiye kubona mbona muri iryo joro ngiye kubona mbona igihu cy'umukara kiraje kirabuditse noneho muri icyo gihu cy'umukara mu kubudika irambwira ngo rambura amaso urebe ndambuye amaso mbona ku ruhande hari umucyo hamwe hari umukara ahandi hari umucyo ngiye kubona mbona umweyo uri hasi ufashe hasi ku itaka ngiye kubona mbona aho hantu hari sima hasi ngiye kubona mbona umweyo urimo igiti kinini kirekire cyiza gisa neza umweyo ntari nabona n'amaso yanjye aha mwiza ngiye kubona mbona bifashe hasi
ngiye kubona mbona igiti kirazamutse no hejuru mu kirere ntagarurira icyo giti nigeze mbona kigarukiramo nabonye cyarakomeje kugenda no mu kirere ngiye kubona mbona umwe urinyeganyeza ngiye kumva numva ngo ndakubuye ndi Uwiteka Aleluya rero ube maso ratutagenderamo nuwibwiraga ko uhagaze duhare tukenyeye amatabaza yacu yaka niko muri Luka igice cya 12 uhereye 3:7 hatubwira rero uwo mwariko winyeganyezaga numvaga amajwi menshi arira muri ka gacuku hirya h'umwijima mbona amajwi menshi numva arimo arataka arira ataka yewe ati mana tubabarira abandi barira ngo yewe ngiye tuza kubimenya ngiye kubona mbona iruhande rwaho hijimye hantu urwobo runini abambaye amakoti baramanukamo abambaye ibitenge baramanukamo mbona ingeri zose ziramanukamo ngiye kumva numva ikuzimu numva ibintu bivugira hasi cyane bivuze induru byishimye bikubita bivuze amakondera bivuza birimo biravuza ingoma nkumva birimo biravuga ngiye kumva numva ngo biri kubyina ngo biri kunezerwa ngiye kumva numva ngo dore abantu niko bashiriye mu irimbukiro irambwira ngo yewe uhagaze wa mama we yewe wa muyobozi we yewe wa mupastori we ushikame kandi irambwira ngo ukomeze uhagarare weme kigabo ntukomeze kumva ko uhagaze ahubwo ngo ugire ishyaka n'umwete byo gusenga hanyuma muri ako gacu k'umweru nagiye kubona mbona izo nduru cyangwa se urwo rusaku ruri kuvugira numvaga ari uvugira amasi cyane abantu bari kurira numvaga ibintu biri gukocagurika nk'uko wabona inyamaswa iri kurya igufwa nkumva birakocagurika ngiye kumva numva ngo umva ngo abazi gukora neza ntibabikore bakabyica nkana ngo dore igihembo cyabo ni kiriya ngiye kubona mu kanya gatoya ngiye kumva ngo ndambura amaso ngiye kubona mbona muri cya gicu cy'umweru ngiye kubona mbona hazamukiyemo inzego n'abamarayika mbona bamanukiye hahandi hari hatari umwijima ngiye kubona mbona abantu mo barurira inzego bamwe bazamuka bamarayika babakirana urwo rwego n'urwego nabonaga rw'umweru rwiza ariko nabonaga ari urwego rw'icyuma ngiye kubona mbona abantu bazamuka numva ngo Imana hari abantu ratayisigarije ije gutwara haleluya ije kugenda ikabaha ibihembo bikwiriye Uwiteka rero atugirire neza reka ngiye kubona numva ijambo ryanditse muri Yesaya ni igice cyaho cya 43 reka turebe icyo iryo jambo rivugana natwe Imana y'amahoro itugirire neza riri muri Yesaya ni ibice 43 biravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo Abisirayeli bazacungurwa ariko noneho Uwiteka bakuremye wowe Yakobo ntago navuga ngo wowe Yakobo Uwiteka bakuremye wa mugabo we wa musore we wa mama we wa mukobwa we wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isiraheli wowe munyarwanda aravuga ati witinya kuko nagucunguye nagutangiye witinya haleluya aravuga ati witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uwanjye amen nunyura ariko ntiwumve nwa wundi Imana iri kuvuga yisigarije ba bandi bakirimo ariko ni ukuri hari ba Dawidi Imana yisigarije hari izi Imana yaje guhananura hari na ba Dawidi bari bagiranye Imana yaje kuzamura neza Imana icyubahiro amen yingo ba Dawidi Imana ni ukuri nabazi yabahamagaye mu izina ngo be gutinya n'uruwanjye Imana yacu nitugirire neza we gutinya nshuti yanjye ibikugoye ni byinshi ariko ngo we gutinya yaguhamagaye mu izina ryayo haleluya iraguhamagara ngo uruwanjye andukomeze twumve kabiri havuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu migezi
ntizagutembana. Nunyura no mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Amen. Gatatu akavuga ngo, kuko ndi Uwiteka Imana, ndi Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isiraheli, Uwera w'Abanyarwanda, Uwera wacu. Imana ishimwe. Umukiza, umukiza wawe nagutangiyeho Egiputa ho incungu. Navuga ngo Imana yadutangiyeho ingabo nyinshi zirapfa kugira ngo mbe ndiho nawe buriho, twese tube turiho. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Nagutangiyeho Egiputa ho incungu. Ho ariko ibaze pe, Imana yatanzeho Egiputa incungu. Haleluya. Yatanze ingabo zirapfa kugira ngo mbe ndiho nawe buriho. Ngo Etiyopiya ni Seba nahatangiriye, nahatanze ku bwawe, kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwakubahwa. Nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Ntutinye, ndi kumwe nawe. Haleluya. Nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukoranya ngukure iburengerazuba. Nzabwira ikasikasi ni harekure wibima barekure, nikusi mpabwire nti wibimana. Nzanira abahungu n'abakobwa bave ku mpera, n'abakobwa bave kure. Imana yacu nishimwe. N'abakobwa banjye bave kure ku mpera y'isi. Imana itugirire neza. Nuko ijambo ry'Imana nagiye kumva, numva Imana imbwiye ngo tuzasoma aha hantu. Imana yacu nishimwe. Aleluya. Hari ingabo yakutangiye, hari ingabo yantangiye zirapfa. Haleluya. Witinya, yaba uri gucumuzwa n'urubyaro ukumva ko rukunaniye, Imana iri kumbwira ngo yongeye kurugarukaho, yongeye kurukoraho. Imana yongeye kuruha ubwenge, Imana yongeye kurukura mu bitagira umumaro. Imana iri kumbwira ngo iragutabaye, amarira yawe irayahosheje. Imana yacu nishimwe. Amina. Haleluya. Nuko rero nakomeje kubyumva, ndashimira Imana rero ko iri mu ruhande rwacu, kandi ndashimira abantu babishaka, abantu batabishaka, abantu babyemera batabyemera, kuko ntashimwe nabona kuba ngihumeka. Hari abandi twavukiye rimwe barapfuye bari bagiranye, hari abandi twatangira rimwe gukizwa. Njye nagise umugisha mbona impano z'Imana mfite imyaka icumi, ariko nza guhura n'ikibazo cy'uko mvuka muri Isilamu, mvukira mu Bakatolike, sinabasha kubona uburyo nakomerezaho ngo nkomeze mvuga Imana. Nabonye Yesu amaso ku yandi, njye wanerura nandeba rero anyereka abanyabyaha uburyo azabagenza n'umuriro w'Imana izatwikisha abanyabyaha utungana akagero kabo. Iranambwira ati runaka, irampamagara ngo mugwane. Urabyumva? Ndabyumva Yesu. Mugwane, urabyumva? Ndabizumva Yesu. Ngo kuko Yesu yangiriye neza, nzakora umurimo w'Imana. Imana niyo mubyeyi mfite, niyo papa, niyo mama, ibe mu isi, ibe no mu buryo bw'umubiri, yaba no mu buryo bw'umwuka. Niwo muterankunga ngira, nta wundi ni Yesu wenyine. Niyo mpamvu ngomba kuyikorera. Nashiritse amanga. Imana y'amahoro ibagire neza. Abashiritse amanga muvuge namwe haleluya, haleluya. Nimushire amanga kuko umwami wacu ahemba neza, ntabwo ajya yambura. Imana itugirire neza. Nuko nabyumvaga ubutumwa Imana yari yampaye. Reka dusenge Imana kugira ngo umuntu wese uzabasha kubwumva azakomere umutima, kandi n'undi wese uzabwumva azabugeze kuri mugenzi we. Imana y'amahoro ibagire neza. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, Mana y'imbaraga nyinshi, Imana rubasha, Imana rurema, senjeye ubudesinefaya kute
amatwi azumva ubu butumwa ndetse n'umuntu uzabasha kubureba azagira impinduka muri we kandi hazagira igisha kiba ku buzima bwe kugira ngo azabashe kumva no kumvira Parori muravuga yuko naho izaha byaba bitukura tukutuku ubihindura umweru bigasa na sharhezi nubwo mayabwa intama bwera rero witeka uravuga ngo kandi baburane tuburanire abapfakazi impfubyi duce imanza zitabera buri muntu wese umushyigikire mana urangije uratubwira ijambo muri Yesaya yatubwira ngo ni ukuri 43 nk'abisirayeli bazacungurwa ngariko noneho Yakobo nota sisiniminiya wakuremye naguhamagaye mu izina ryanjye uri uwanjye nucamo umuriro ntuzasa nunyura no mu migezi ntizagutembana nota sisiniminiya uravuga ngo watanze tuyopiya isera watangira ubugingo bw'abakobwa watangira ubugingo bw'abagabo watangira ubugingo bw'abasore watangira ubugingo bw'abamama uri kumbwira neza yuko ibyo byose wabikoreye bakwiringiye bahagaze mu mwanya bagahamya bakavuga kuri Kristo umwami n'umukiza habwa icyubahiro Kristo kubw'ibyo ugiye gukorera ubwoko bwawe hamara ibihe bye bababaye bashaririwe n'ubuzima kodosisiniminiya n'abazungu bashaririwe n'ubuzima mana ushimwa yuko noside vaya sikaya uri kumbwira abaheza mu bitaro barwaye uri kumbwira kubahagurukije ku gisasiro uri kumbwira ko aba batanzaniya barwaye ubahagurukije ku gisasiro uri kumbwira ko abagande abarunda abakongomani ibi bihugu bya Afurika uri kumbwira ko muri Kenya ukuye intambara izina ryawe rihabwa icyubahiro rasisiniminiya ratakweje bosiriya rasisiniminiya mahungo tu kede vayasitaya noje desia havuga ngo ndi imana ikijije abarwaye havuga ngo ndemosine vaya havuga ngo dore ndatabaye kuko ndi imana atotaziba vaya tutaje desekeya manutiwe no gukiza abarwaye bose ndi imana itabaye urakoze mana urakoze umuntu wese umwe kumva no kumvira kugira ngo azarye ibyiza byo mu gihugu izina rya nirabwo icyubahiro munsi no mu ijuru hari abantu bazakenera kuzafasha gusenga kugira ngo bagaruke mu muhamagaro twabasanga kugira ngo mutange nomero murakoze nimero zanjye ni 07 82 26 952 hari n'izindi mfite ni 07 72 82 98 ku badakoresha MTN ni 07 72 52 317. Imana y'amahoro ibagirire neza muri mu mugisha. Iyo mvuga ubutinganyi bugaragara mu bihaye Imana ni uko njye ubwanjye nabwiboneye narabwiboneye mfite amakuru y'ibyo nabonye nabonye ibyaha bikorwa n'abantu batakagombye kubikora hari icyo ushobora kuvuga uti nacitswe ushobora gucikwa ejo ukagwa mu cyaha ugasambana ugasambana ko wakuruwe n'umugabo cyangwa wakuruwe n'umugore ariko none uguye ku nyamaswa ngo uwaguhaye imbaraga zo kwiyita icyo uri cyo izo nizo zishobora gutuma wowe ubwawe ubasha guhagarara ukemeza ikintu gihabanye n'ikijambo ry'Imana rivuga yego ngo niba uyu munsi ashobora kuba umutagatifu k'umuntu kugira ngo abe umwere agirwa n'umuntu kandi umuntu umutagatifu cyangwa se umwere ari Imana bakoze cyane abadukurikiye abatureba inshuti zacu zaba inshuti zanjye mwese Imana ibahe umugisha mu by'ukuri wenda avuze ngo ndi mama wa pasiteri ariko ntago ndi mama wa pasiteri
Ako ndi mama pasteri ubwo ndu mugore wa pasteri. Yeah. Nkaba no mu pasteri. Eh ni imvugo yavuye muri Kongo. Bakunda kuvuga ngo ni mama pasteri ariko giye ngunda kuba nezerwa nuko ndu mudamu wa pasteri kana none nkanishimira n'umuhamagara Imana yampaye ko ndu mushumba. Nkorero muri mu Imana mwitoro bita Getsman Ministries aho niho mberemo umushumba niho dukorera umurimo. Urakoze cyane kunyakira abadukurikiye twese. Ubuhamya bwanjye ni burebure, urugendo rwanjye ni rurerure mu buto. Navutse nk'abandi bana, mvuka mu bana benshi, turerwa mu bana benshi, turakura kugeza igihe rero mu myaka mikeya cyangwa mito, navuga mu myaka 15 aribwo njye muri jyewe bitewe n'urugendo umuryango wanjye uko warubayeho mu buryo bwa Gikristo wari waratojwe gusenga. Uvuze ibyo bitangane ntabwo nguciye mu ijambo mu muryango wa Gikristo. Tuzi ko hari amatorero menshi n'amadini menshi cyane, hariho navuga ngo hari ADPR, abapantekote, abadivantista, abagatulika, abantu bose bemera ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ndetse bwacu. Nanjye ndimo twemera yuko turi abakristo wabaririzwaga cyangwa se wabarurirwaga muwe muryango wa Kristo. Narimba mu muryango w'abakristo ariko babarirwa mu idini aryo dini ry'abakatolike. Ni idini rero za ADPR, Methodist Assemblée de Dieu, za Restoration Zion Temple na amatorero yabavutse ubwa kabiri rero nabarirwaga mu idini aryo idini rya katolike. Rero ndedwa mu rwego uburyo basengagamo ni nako batuyoboragamo. Rero uko bari babyinjiyemo cyane none nge nabarushije agatambwe cyane none ndatera numva muri ngiye ko ngomba no kugera kuri rwo kwiha Imana nk'abamasera. Yego. Aho rero niho ngira ngo dukomereze ubuzima. Urumva ntago dushaka yuko wenda ena nabyo tuzabigarukaho ukuntu umwe arimo bayeho mu muryango niba tutaba twinjiye mu buzima, ariko ntago dushaka naho twabwiye abakunzi ba yuko tugiye kuganira na madamu wa pasteri wakoze kudukosora. Twe twari tuzi uko ari mama pasteri nk'uko twabimenyerejwe, nuko twabihamagare, nuko twumvishe babihamagara. Noneho turashaka kugira ngo utwinjize mu rugendo none rwo kuba maseri. Noneho ugende utubwira yenda mu buzima bwo kuba maseri byari bimeze bite, duhe ishusho yo kwinjira mu maseri no kugera mu maseri byari bimeze bite jamu n'ibyamu. Ishusho iragaragara kuko yo mu maseri hanze ntagaragara nk'abandi. Hari umwambaro mpuzangano yabo ya uniforme, hari uburyo myitwarire yabo, waba ari abakristu katolike nyine wawunde kugeze kuri ku rundi rwego rwa rundi bateguramo kubamo umuntu nyine ukomeje ejo n'ejo nzava mu mutagatifu. Urwo rero nirwo nayinjiyemo mu buto bwanjye ndahaba abasenga nyine mu mbaraga zabo, ariko mvuga ngo wenda birashoboka ko nubwo nari mpari narebaga uburyo basengamo nanjye nkumva ariko nsengamo. Ariko nanone nkaba mfite indi nyota, hari inyota natewe. Iyo nyota ntasobanukirwaga ariko yari ifite ikisobanuye. Ko byatumaga buryo uri ahantu ntunyurwe nuko hari ikindi kintu cyandi gihari. Noneho muri uko kumva ko nyotewe n'iyo nyota byatumaga ibyo nigishwa rimwe na rimwe hari ibyo mbonamo nk'amakosa. Nkabonamo nk'amakosa no kuba wenda nari mfite umuryango wanjye bamwe bari abapantekoti. Noneho kubera ko kuba ari abapantekoti ukuntu bari basobanukiye ijambo ry'Imana, hano ukuntu bari basobanukiye imvugo y'Imana muri kwa gusenga kwabo kwatumaga basoma Bibiliya. Ubwo umukatolika badasoma Bibiliya ngo anayisome cyane, abafite amasomo yateguwe, amasomo azigishwa icyumweru cyangwa umwaka abazwi. Ariko abapantekoti bari bafite buri munsi uko bwije n'uko bukeye yabaga afite guhishurirwa no kumenya bitandukanye n'uko twe twari tuzi. Noneho rero wenda navuga ngo hari igice kimwe cy'uko bansengeraga, noneho ngezemo simbashe kumva ibyo ndiho mbwirwa niba koko bifatika. Noneho bikaba ngombwa ko ngerageza gushaka wenda ibyo bambwiye bati noneho niba muri Bibiliya wizera ari Bibiliya ntagatifu uyemera, ngerageza urebe iri jambo uraribonamo. Nuribona murasanga rimeze gute, rimwe nkagenda nkabonamo amakosa amwe n'amwe, cyangwa se hahandi narindi nzi ngo nagezeyo ngasanga harimo ibitameze neza koko numva atari byo. Rero mpa ndahaba
muri uko kuhaba biza kugera igihe ngombwa ko Imana ibona ko atari ngombwa ko mpakomereza ahubwo impubundi butuma bwo kwakomereza mu kuhaba rero ubuzima bwo kwihaya Imana ntago nabaho ubuzima umeze nk'ubw'abandi oya buri hari ubuzima uburyo ububayeho uburyo ubutozwamo discipline warahawe harimo kubaha cyane ariko ukubaha utarimo kubaha Imana ubwo kubaha umuntu aha vuze mu byo kubaha umuntu nibuka ntuza ikegeranyo papa baherutse kumukorera cyangwa se we yivugiye yuko abatinganyi bagomba kwemererwa ubutinganyi ese ntabwo ibyo bintu byo kubaha umuntu ntabwo byaba bifitanye isano n'iyindi n'undi mwuka ubiherekeza utari mwiza utari umwuka w'Imana nkuko twe tubabona kubera ko n'abantu baba batinyitse kamemo nkuko umuntu abibona abona ari abantu batinyitse ese ntabwo haba icyo kintu tugiraho amatsiko kugira ngo tumenye kwera ko umuntu yatakiri atari mu kintu yifuza kukimenya ese waduhishusho wadufasha kwinjira mu rugo buzima bw'abihaya Imana uko byabaga bimeze murakoze cyane urakoze cyane Emmanuel ushingiye ku cyuvuze nanone papa yitwa nyirubutungane yego yego fango musenyeri yitwa nyiricyubahiro papa yitwa nyirubutungane nubango umuntu witwa nyirubutungane nuko abafite kuba hari cyo yavuga ndabona nakwita mu Kinyarwanda abavuga rikijyana ego afite uburenganzira bw'ikintu mbese abavuga nka afite akanwa kameze nk'akimana nk'akimana uko ni nyirubutungane urumva aratunganye none ukaba wakwibaza ese uyu muntu nyirubutungane avuze ijambo ariko ijambo rihabanye n'ibiri muri Bibiliya yego kandi ni umuntu wijijuke watorewe mwanya ubona ko uwo mwanya yawutorewe awubereye none avuze ikintu niba avuze icyo kintu utekereza ko adafite aho gikura yego aho agikura rero nkawe wabayemo twinjiza aho hantu aho niho dushaka kugira ngo tugere n'ababa bariyo kugira ngo babashe kumenya uko bitwara mu bintu yenda hari abantu batabyumva batanumva n'ubuhamya bwawe wenda njyewe narabwumvise niyo mpamvu naje kuri kamera kugira ngo mbinjize bya bindi koko basanzwe bumva by'impuha babyumve noneho by'ukuri nk'umuntu wabaye kandi utari kubasebya wakiriwe no kuba umwe mu bayoboye itorero uyu munsi wa none wenda mbigezeho nubwo ntaye nayo babwiye ariko nubwo ari umudamu wa pasteri ariko nawe ni umushumba none agiye kutwinjiza umuntu w'Imana wari mu rugo buzima agiye kubutwinjizamo neza twinjizemo neza utubwire ni gute byakorwaga ni gute uwo mwuka ni aho hantu ivomo ry'ibyo bintu bazana cyangwa se bafata kugira ngo babitwe banyira ubutungane niri muri make niri hevomo ni he bavoma izo mbaraga bazikurahe zo kuba banyira ubutungane kandi nyira ubutungane ari Imana nyira icyubahiro ari Yesu kwinjiza wahantu murakoze izo mbaraga ni imbaraga z'ubwibone nabaye ni imbaraga z'ubwibone imbaraga z'isi bwa nta muntu udafite umuyobora nta n'umuntu udafite ikimukoresha ubango uwaguhaye imbaraga zo kwiyita icyuri cyo izo nizo zishobora gutuma wowe ubwawe ubasha guhagarara ukemeza ikintu giharanye n'ikijambo ry'Imana rivuga yego ubango niba uyu munsi ashobora kuba umutagatifu k'umuntu kugira ngo abe umwere agirwa n'umuntu kandi umuntu umutagatifu cyangwa se umwere ari Imana Imana ishobora kumenya umuntu ikarondora umutima w'umuntu ariko umuntu akabure utegura akavuga ngo nshingiye kuri ibi nibi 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 nshingiye ku mirimo myiza nshingiye ku byo mwakoze uzabiki tugutoreye kubiki yego umuntu akitwa imbaraga akiha imbaraga zimwita ngo ni nyirubutungane yego kandi akiri umuntu Pawulo yavuze ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara we akumva ko hari urwego rundi yarenzemo navuga rero ngo buriya umwambaro w'umuntu uko yambaye imbere hari umwenda twambara ko utagaragara kandi ni umumaro ariko uyu mwenda w'imbere nshobora kuwambara umeshe cyangwa utameshe ni nako rero navuga ngo buriya buzima bwababamo ni ubuzima inyuma hagaragara nk'ukuri ariko gutwikira ikinyoma kirimo imbere kandi iki kinyoma kirimo imbere kibasha kuyobora ukuri ni nacyo gituma abana bato batarimo imbere badafata n'ibyemezo
bo ntago bazi kuri kurimo ehe uko kuri kutwinjizemo none hore ntago kuri kose n'umwe nako nana kuvuga uko nabanyire bwite ntibakuvuga ni ikintu kimaze imyaka myinshi bapukiranye niba bwe papa yari cyakavuga ngo abatinganyi bikavugwa ko bashobora ari abantu nk'abandi bashobora guhabwa uburenganzira ariko hakabaho icyegeranyo cy'abandi basenyeri bagahita bagitwikira bakagikavaringa bakagihindura ubusa sibyo bakavuga ati ntabwo ari we yabivuze bakabyitira abanyamakuru ko ari we washobora kuba banabivuze yego bivuga ngo nuko ibyo yavuze biharanye n'ibyo bubwabo bamwe bashaka bitewe n'imico y'igihugu kimwe ariko muri we icyo yavuze afite impamvu yatumye akivuga aha aho rero niho nshaka kugira ngo twinjire noneho ubwo urumva yuko twakoze ku mpande zose ariko ndagira ngo twinjire noneho mu buzima bwawe nka masera wari wihaye imana wo kuba umubikira watubwira buryo ki umibereho yawe mu magambo make yakuntu byari bimeze ukomoje kubutinganya ese mu amasera we wabaye mu myaka wabayemo nubwo uri buze kwitubwira kugira ngo nabadukurikiye nabo bamenye ukuri bave mu runga bangabo bere kuhora babaririza ibyo batazi cyangwa se bagakurikira ibyo batazi bave ku giti dore Imana ikora igakora ibitangaza uri mu bamasera ni iki kintu wabonye nawe ubwo kikagutera ubwoba watinye ukaza ukavuga uti ngiye mu itorero ry'umwuka ntangirana ubutumwa n'abanyamwuka ngiye kuva kuri aba bafata ibyemezo bafite umwuka ubiherekeje watubwiye kuri kose utakuvuga ariko hari ukuri wavuga uko maje kubutinganye tubwire ubwo buti ubutinganye mu bamasera byari bimeze bite ho nabo bayimo se ni mu mapadiri cyane bo mwasengere gusa tubwire tunyubire muri make ahari abantu habona uruntu n'ibyaha birahaba kuba jyewe narindimo nkashobora ko hari ibyo nabonye bitanyuze bitewe n'uko icyo nigishwaga atari cyo cyanakorwaga iyo mvuga ubutinganyi bugaragara mu bihaye Imana nuko jyewe ubwanjye nabwiboneye narabwiboneye mfite amakuru y'ibyo nabonye nabonye ibyaha bikorwa n'abantu batagombye kubikora hari cyo ushobora kuvuga uti nacitswe ushobora gucikwa ejo ukagwa mu cyaha ugasambana ugasambana ko wakuruwe n'umugabo cyangwa wakuruwe n'umugore ariko none uguye ku nyamaswa iyo nyamaswa igukuruje iki ukurujwe n'umugore mugenzi wawe izo mbaraga zivuye hehe isi mbaraga ziguha kujya gushaka igikoresho cyakozwe n'umuntu gishushanya igitsina cy'undi muntu ariko icyo kintu kemera kukigura nuko ari ikintu bwa watekereje kandi kubyitekereza wambuwe bwa bumuntu wagenewe n'Imana wagenewe kugomba gushaka ukaba muri ubwo buzima wiha umugore wa cyangwa umugabo wawe nta cyaha kuje muri aba ngo kurongora ko bashakanye ngo nuko kabanduze yego ariko noneho harawe gukoreshwa izindi mbaraga zindi kubera gutinya bya bindi wasezeranye huti ndabivamo barambona gute ibyo ugasanga rero rimwe na rimwe bamwe banyira ubwite barabizi ko bikora ariko ari cyaha uyu munsi ufite message za bamwe babikoraga babihaye Imana bareba babivamo bitewe n'uko ngerageje iyo tugaravuga ni kuki ikintu gikora kandi uzi ko ari icyaha ati ni umubiri umubiri rero ntabwo ukoreshwa gutyo ugomba kuvamo cyangwa se ugafata umwanzuro imbere y'Imana uri isugi nako imbere y'abantu wasezeranye isugi n'ubumanzi ariko imbere y'abantu barakona nk'umuntu mwiza ariko imbere y'Imana izi abagabo uryamana nabo izi abutingana nabo izi nyamaswa usamba nazo izirari ryawe irabizi ese igikwiriye nuko twemeza abantu cyangwa igikwiriye nuko twemeza Imana aha aho hantu ni heza cyane ugeze ndashaka kugira ngo noneho ni gute umuntu twebwiye tumubonye tubona ari intunganye kandi naba nuko avuga azana ibintu rwose ukabona azanye inkongoro ukabona ngo ari kumanura umubiri wa Kristo ukajya mu mubiri akahuza n'ura mutsima turya kuri aritari akazana inkongoro y'amaraso akayavanga n'amaraso ya Kristo ari umutinganyi ibyo bintu bikorwa gute ni gute abantu babiboneramo umugisha kandi uwabitanze afite ibiganza byanduye
Ibyo ngibyo impamvu bivuga nuko uzi imbaraga z'Imana wazishuriwe wazimenye ariko iyo umuntu akiri mu mwijima abari mu mwijima nicyo cyatumye Yesu yaje yaje kugira ngo abera abari mu mwijima umucyo yego nubanga umuntu wese urwego abwiriza mu butumwa buhwanye nubwo yigishijwe yiga mu seminari akigishwa amategeko ya kiliziya akigishwa imihango byose akabikora ne ushobora kwemera ko padre ashobora gusoma misa kandi atemera imana bibaho akaba ashobora kuba yakora imihango akabikora rwose yanasinza nanyoye yamara kunywa akagenda kandi arabizi ko umutambyi wese atagomba gukora kuri vino ariko akanywa ibyo murabizi ko muhura nabo mu kabari akaba yanyoye akaza kuko ni imihango ari wayobora ntago ari ikintu kimurimo niyo ngo rero yagiye umugisha mwuka wera cyangwa roho mutagatifu akamugenderera abasha kumukomanga akava muri cya kibi ariko igihe atarahura nawe ngo bamwizera bate nta uriya mubabwira yego aho rero niho dushaka kugira ngo ubabwire Imana bave ku giti bamenye Imana nyakuri nkawo wabihoze nkawo wahoze mu amasera uzi imihango n'imigenzo yakorwagamo hariyo tutaravugira kuri kamera kubwo impamvu z'umutekano wa Madame Pasteur ndetse kubwo impamvu z'itoyorero ashumbye no kubwo impamvu z'igihugu cy'u Rwanda dukunda cyane watu mbese twinje none ni gute uwo muntu ni niki wabwira abantu biyoberanya bakigira intama kandi ari amasega aryana ijambo ry'Imana riravugwa buri munsi dufite ubutumwa bwiza bubaca ku macano menshi buca no kuma n'abapasiteri barabwiriza n'abandi bantu bose barabwiriza na bibiliya bwayo barayifite nabwo mu Rwanda ko rwagombye kubayobora rimwe na rimwe hari igihe uvuga ikintu umuntu wese akakita bushize arabye navuze mvuga nti imva ziba mu nsengero muri za kiliziya bamwe baranabihakana ariko hari amadiyoseze amwe n'amwe musengero ntago ajya ahambwa hanze musengero ahambwa mu kiliziya n'imbere musengero ahambwa mu kiliziya n'imbere ahambwa iburyo ahasomerwa ivanjiri iyo reka tuzi bamwe ndabadukurikiye muzagenda mugende mugera kuri katedrali y'Ibutare mukajya kuri katedrali y'Ikibungo izo zonyine ebyiri mugasanga ntamba zirimo za musenyeri ziraho muzamenye kombesha akuntu utuntu duto cyane ko yagiye no kubashingura twese turaza nk'inshuti z'imiryango rero hakabamo utuntu turaho ariko nibyo bamubwira ngo abantu bakeneye kwizera ijambo ry'Imana iyi riri bakayisoma ku manywa na nijoro ikabasha kubabera umucyo Yesu akakubera umucyo ntuhagarare gusa ku mahame hari abantu umuntu ajya yicara akavuga ngo ugasanga umuntu atinze ku gitambaro atinze igitambaro atinze ku maherena nibagera muri zo kiliziya bazahasanga mo imva za musenyeri bivuga ngo niba umuntu agomba kuba iyo umuntu yamaze gupfa aba yamaze kuba nta kintu aba agomba gusubira mu gitaka nta kintu aba kimaze ni umuzimu kuki uwo muntu bamusengeraho kuki uwo muntu bamuturiraho ibitambo kuki baturimo umugati na divayi byejejwe imbere y'imva y'umuntu wowe ni gute naho naho hawe nta n'impamvu yo kwiga tujya gusenga mu nsengero cyangwa za kiliziya tugende mu marimbi dukorereyo amateraniro duhimbaza imana tubyinira imana yo mu irimbi umuntu n'undi ntabwo umuntu agirwa umutagatifu n'undi muntu ntabwo umuntu agirwa umutagatifu kuko umuntu afite ubuzima bwe bwihariye rero iyo umuntu yicaka kugenda ngo uzaba iki kandi hanze kagushyira hariya ugasoma misa ubizi ko ibyo kuvuga atari byo ibindi ho mvuga mfite abapadiri mfite ababikira benshi muri iyi minsi rero bampamagaye ngo ati turambiwe iri rinyoma turambiwe ibihe turimo turambiwe gusenga amasengesho twateguriwe atari amasengesho twivaniyemo isengesho wateguriwe n'umuntu ntabwo ryaguhindura niyo mpamvu ujya mu misa ya mbere ya mu gitondo ya bita nibature uvuye kuraguza ku mupfumu nzahora mbivuga ko igihe cyose ntabwo batwigishe guhinduka niyo mpamvu umunyarwanda bigoye kugira ngo yizere imana kwikora kubera iki imana yabwiwe n'imihango uburyo ayiyoborwamo irasa n'ubundi n'uburyo yakoragamo mu mihango yo kujya kubandwa uburyo yaragabandwa birakorwa kimwe ahubwo ikibazo ni uko kimwe gikorwa ku manywa ikindi kigakorwa nijoro yego
urakoze cyane ugeze aho twatangiriye havuga ngo none bitaniye he bitaniye hehe niba umuntu ashobora kujya mu irimbi akiyambaza imizimu y'iwabo akiyambaza imana tutigeze tumenya akiyamaza za karanda akiyambaza akagenda yambaza ibintu akagikuzimu ngo akazana amafaranga no mu rusengero naho kugira ngo bubake kiliziya kugira ngo batange umubiri wa Kristo kugira ngo batange amaraso ya Kristo hakaba hari izindi imbaraga zibiherekeje none turibaza ngo bitaniye he aho rero niho warugeze ikibazo cyanyuma nifuzaga kukubaza noneho tugasa nkaho turangije uyu munsi tukazagaruka mbashimira yuko cyangwa se mbashishikariza kuzongera gukurikira video y'ubutaha niho tuzajya kumusura iwe mu rugo noneho twinjire atubwire kuntu noneho ubu umuryango akimara kuva mama Sera byagenze bite noneho yakira agakiza ate ubu muryango we bimeze bite anatugezeho ni jambo ry'Imana ikibazo cyanyuma madamu pastor tugiye kumaza niki none niki twakora kugira ngo abantu bamenye ukuri icyo twakora nukongera igihe kivuga butumwa abantu bakavuga ubutumwa kuko abantu bari mu buyobe ni beshi yabo bavuga butumwa bankurikira yabamenye ukuri ukeneye kuko ngo nimumenye ukuri niko kuzabatura ukene mbere yuko wowe ushobora kuba uri mu katolike utabyumva kimwe nanjye byo n'uburenganzira bwawe ariko ukeneye kuvuga ngo nta bura ntani zisakuza nta yisakuza idafite impamvu nta ukwereka kuvuga ngo niki gituma ibi bintu biro bivugwa nuko ari ijambo ry'Imana rero rimanuka nuko hari ububyutse nzanye ngo kugira ngo uve mu mwijima uje mu mucyo amena fata bibiliya ntagatifu nahitaniye na bibiliya yera wisomere ubundi kera gusoma bibiliya ntagatifu baje tugura ko gusoma bibiliya ari sakirirego ari icyaha ukajya gusenga ugiye gusoma ugiye gusabira umuntu wapfuye ngo umusabire misa utanze amafaranga aya masengesho umuntu wapfuye uramusengera ngo azuke ugomba kumenya niki gituma niba ntashobora kuba najya mu irimbi ngo nicareyo mvugeyo amasengesho niki gituma igituro cy'umuzungu igituro cy'abisi mutagatifu byose ni kimwe byose ni ibituro bivemo umenye ukuri wegere ijambo uje mu ijambo ry'Imana nubwo wisomera ijambo ry'Imana wige gusenga watura ibyaha byawe wihane numara gusenga watura ibyaha ukihana ukamenya ko gusambana ari icyaha ukamenya ko gutinganya ari icyaha Imana ari icyaha Imana yangu urunuka ukamenya ko ibyo bagutegeka babikora ku bw'impamvu zabo ku bw'inyungu zabo ukamenya ko kunywa inzoga ari icyaha ibyo byose ukabivamo nawe ubwawe Imana izakubara mu ntore yego hano hose ari umugeni wa Kristo ariko iri jambo ndivuze kugira ngo ubwawe umenye ukuri uve mu mwijima numva mu mwijima uzabona umucyo twese twari turiyo duhumye ntabwo navuyeyo kubera ko nahise mba umupantekoti oya nanabivuyemo mu mukristo katolike nyuma ngenda buhoro kuko nanjye hari imyumvire nari mfite ariko ngirwa umugisha umucyo w'Imana uramvira nigishwa ijambo ry'ukuri ndafata ariko uzi ko ufite ubutunzi ari bwo ijambo ry'Imana ariko ukarikenana kurikenana n'iki nuko utazi ukuri nuko utazi ikikugize gutazi icyaguhindura ariko umunyantege nke wese ukubwira azabwira ngo ndasenga ubwo usengera nsenge muri gatuka kwa ikiko ni ikiraro kikwemera ko ahantu hose ugomba kujya umuntu wese udafite idini nahabarizwa ariko ukeneye kwizera umwami Yesu ugahinduka ukakira ijambo ry'ukuri murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi comment zanyu ndazikunda kandi ko zirankomeza zikanyereka ibyo ndiho nkora ko ari ukuri kuko ijambo yaravuga ngo yaje mube abe ntibamwakira rero ndabizi ko bimwe mutabyumva ariko rimwe na rimwe n'umwuka wera Imana izafasha mu byakire murakoze cyane uvuze ijambo ryiza urangirijeho ngo hamwe n'umwuka wera ibintu bazagenda babimenya hari abifuza kuba baguhamagara hari abifuza kuba bakuvugisha ukabasengera uburi uri Pastor Fanny hari abifuza kuba bakugisha inama y'uko babivamo watwemerera niba bitakugora watanga nimero zawe kuri kamera arabyemeye cyane kuba yatanga nimero ze kuri kamera ariko atarazitanga
aramanza adushira imbere y'Imana none habone gutangana. Reka nange nimero zanjye kuko nyuma y'ijambo ry'Imana no gusenga nta kindi gikurikiraho. Impamvu nange nimero zanjye mbangira ngo ukuri kose ari kuvugira kuri kamera ariko iyo muhamagaye mbasha kugusobanura neza kandi ukananyurwa. Rero nimero zanjye ni 078-61-46-04. Wanyandikira kuri WhatsApp wampamagara hose ndakwitaba 078-61-46-04. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu ndagushimye kuri Imana ikomeye. Senge buri muntu wese ukurikiye icano kugira ngo umucyo umuvire abashe kumenya ukuri ukuri kumukure mu bibi kukurubukure mu bata bw'amategeko. Mwami Yesu cyakuzanye waje gukuraho amategeko waje gukomeza amategeko waje gukuraho imihango. Mwami Imana reka ubabere inzira y'umunezero yo guhunga ikibi yo guhunga Babuloni yo guhunga imikorere y'umwanzi Satani ahubwo itarakiza ahubwo ibarimbura. Mana ndasabye kugira ngo abo bumvise ubutumwa ubagendere kandi ubereke inkomezi zawe ubakomeze kubw'ubuntu bwawe kandi data witeke nyiringa mu banduke mu gitabo cy'ubugingo ubakure mu gitabo cyo kurimbuka ahubwo wabone umukiro uturuke wawe bisabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen.